kuba yafatiwe muri Amerika ubwo nyine ni bwa butabera buri gukora ku rwego mpuzamahanga. Impamvu mvuga ngo hari ibindi byagakozwe ntabwo I'm very sorry kubivuga. Ntabwo nubwo Prince Kid yakatiwe imyaka 5 tuza abashakishwa bakekwaho ibyaha byakatirwa 30. Yego. Ni gute imbaraga zajya kuwakatiwe 5 hari abafite ibyaha bikatirwa ireziyo. Mandadare parike izoherereza abakekwaho ibyaha n'abakatiwe bose baba bari muri iyo cadre. So ubwo rero urumva nyine arirara niba yarihishahishaga niba yaragize gute cyangwa akagera aki-exposa nuko. Ariko nanone mu nyungu z'ubutabera nize ku giti cye ni byiza. Ni byiza ko waza akarangiza igihano cye akagira ubundi burenganzira mu gihugu. Imyaka 5 ntabwo ari myinshi. Ikibazo niba tarabyara niba taratera inda kugira ngo umuntu ubukwe bwabaye 2023 nagezwa mu Rwanda 2025 akazarekurwa 2030 imyaka 7 urumva uwo mugore ari mu kigeragezo. Ariko abaye yarabyaye ibuke ko ishobora no kwiyongera. Ngewe reka mbabwize ukuri nawe abyumve ntacyo mfa nawe. Yego. Abaye yarabyaye nabyihutishe yizire aza kubita 5 umwana arabakura ubwo azarekurwa umwana arangije gardienne yinjiye primaire. Abaye yarabyaye ariko abazwa ku mpamvu imbuga nkoranyambaga abantu bagaragaza ko babajwe n'ifatwa rya Prince Kid. Yavuze ko amategeko atabereye gushimisha abantu bamwe ahubwo abereyeho gutanga ubutabera. Ibuha bande abuhande abantu rubanda social media siriho bande rubanda ariko no zari rubanda irutwa rubanda oya genda gakeya abana genda gakeya ntabwo mvuze ngo amategeko ahinduke ariko iyo niyo nyine niyo maladroitesse y'amategeko ashibisha ikidahari ufite. Yego. Umva yo nta santime no aravuga ngo abereyeho gutanga ubutabera ibuhande abuhande ubutabera sekwa abakabuhawe rubanda niyo ngiri kuvuga. Ariko icyo reka ngo urugero witonde ntaza kukuriza. Right, Jaras Official TV nanone kandi turabasuje twizere ko mumeze neza cyane. Amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye, ibihe byiza kuri wowe udukurikira umunsi ku munsi, ukomeze kumererwa neza cyane aho uri. So nk'ibisanzwe rero twicaye muri Urban by City Blue, ariko kandi turi kumwe nanone na mwarimu wacu Karegeya Omar Jean Baptiste udufasha mu bijyanye n'amasomo ku bintu biba bihari mu metero agenda atera, tukagira byinshi dusigarana bitewe n'ibiba byavuzwe. Hari uburyo abantu baba bagiye babyakira abandi bakabyakira ukundi, ariko amasomo yo arasigara nta kabuza nk'ibisanzwe. So Karegeya nongeye kugusuhuza no kukwakira, uraho neza? urakoze cyane ndaho bisanzwe nuko arashize igihe tudakorana. Arashize igihe kabisa. Arashize igihe tudakorana. Abadamu bampamagaye batiki ati Karegeya ko tutamubona, ariko Karegeya arahari. Bati Jaras ati umusaza tumubuze. Ngavuga ko se oya ndahari nyine nuko kazi kaba kabaye kenshi bigahurira nari byinshi. Yego. So rero ndizera ko n'abadukurikiye ari uko bameze neza. So Karegeya muri iki cyumweru dutangiye tusoje ikindi cyaranzwe na byinshi, wenda ibijyanye na weekend muri rusange uraza kubitubwira kuri KOP uko yari ihagaze yose, ariko nk'uko wari unabivuze haraciyemo igihe kinini, hari byinshi biba byarabaye, hari byinshi byabaye byinshi, ariko wenda reka mpera inyuma hafi kubiheruka. Ku munsi w'ejo nibwo twabonye inkuru yatunguye benshi, ariko inkuru nanone idasanzwe yifatwa rya Ishimwe Dieudonné alias Prince Kid. Tubona ibiro bishinzwe abinjira n'abasohoka hariya muri Texas mu mujyi wa Dallas bibigaragaza ko bimufite byamutaye muri yombi, bibagaragaza ko kandi
bagaragaza imyirondoro ye, banagaragaza kesi akurikiranwaho mu Rwanda ku buryo nta washidikanya ko ari Prince Kid. Ariko kandi banatambikamo ikintu cy'uko ubushinjacyaha bukuru aribwo bwatanze mandat bw'u Rwanda aribwo bwatanze mandat d'arrêt yo guta muri yombi uyu Ishimwe Dieudonné wakatiwe igifungo cy'imyaka 5 n'urukiko rukuru nyuma y'uko ubushinjacyaha bujuririye icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwamugize umwere ku wa 2 Ukuboza 2022 niba ntibeshye umwaka. Ni kese yari yarasinziriye niko nabivuga icecetse, ariko ku munsi w'ejo abantu bose baguye mu kantu. Karegeya nawe nari gusharinze nawe mbona usa nk'uguye mu kantu cyane uti ngaho. So rero mpereye aho ngaho iby'iyi nkuru nawe warabibonye. Iyi nkuru irababaje, ngewe niko nabivuga, ariko irashimishije ku butabera n'imikoranire ya parike y'u Rwanda n'ibihugu n'ibindi bihugu. Uyirebeye mu mategeko n'ubutabera ni nziza, yego, ariko hari n'ibindi byakabaye turaza kongeraho. Uyirebere mu bintu biri social, yego, nk'uko twakunze kubivuga, irababaje cyane. Yego. Ibibazo uriya mwana yaciyemo byose n'ababigizemo uruhare muri cadre y'imibanire irababaje gute. Iriya nkuru ikiriho igitrendinga, gufungurwa, abakobwa bajya kwa noteri bakajyana ubuhamya bwabo, urukiko ruhamagaza abakobwa, yabaye mu byinshi. Yego. Ngewe mu buryo mvuga ntabwo yagombaga n'ubu kuba ari gukurikiranwa, ntabwo kiriya cyaha wakikorana wenyine. Afite amashami, afite abo bakoranaga, bamushukaga, cyangwa n'abo icyo kigo navuga ngo kira urwo runana rwose rw'abantu, abo bakoranaga, abo bakoranye icyaha, abafatanyacyaha, donc ni byinshi bituma dosiye ye abantu bayigiramo amarangamutima cyane, ko nta hamwe hagaragara abafatanyacyaha be. Oya ntaho. Kandi kirasi icyaha wakora wenyine. Hanyuma wenda icyo yahamijwe yashobora kugikora wenyine, ariko muri kariya kazi ntabwo yari we wenyine. Abarebereye ntibagire icyo bakora bafite mu nshingano, ababyumvise bagaceceka ntibabivuge, abatanze ubuhamya uburi bwo n'ubutari bwo. Noneho tukava kuri ibyo tukareba imyaka ye, imyitwarire ye mu buzima busanzwe, yego, n'ibyo yakoraga. Hashamikiyeho byinshi. Amashyari wenda yabumvaga kariya kazi bagashaka, amashyari wenda yaba yarimye akazi ngo bakorane, yego, amashyari wenda yabashatse gufatanya nawe muri bimwe byiza cyangwa bibi, bikanga. Ni byinshi, kuko mbere usibye kiriya cyaha yahamijwe bamukateye imyaka 5, yego, mbere bikiri vague, akiregwa byinshi, hazagamo no kugurisha bariya bakobwa, yabagurishaga kurindi, abo babagurishije ko tutababona. Hanyuma akagurisha umuntu majeur, yego, nicyo ni ikibazo, mukuru, bati kunywesha ibiyobyabwenge umuntu mukuru, gufata ku ngufu umuntu ukamufata ku ngufu, ukabwimura muri quartier ukamujyana mu yindi ukimufata ku ngufu, yumva afite umuryango, afite se, afite nyina, afite bakuru, bafite ba nyirasenge. Inshuro 10 barazivuze, yego, cyangwa niwo uzivugiye? Oya barazivuze. Bikagera ku nshuro 10, yego, nta ruhara bigizemo. Arabivuze rwose. Bivuze ngo ubundi ikibazo amategeko nyine
amategeko bari mutuntu ko ngewe practical ntabwo bamwe ngo umuntu yafashwe ku ngufu inshuro 10 kuki ya mbere atavuze hari uburyo ubu biranavugwa ubu n'amategeko yemera ko no mu rugo umugabo ashobora gufata umugore ku ngufu cyo no kuvuga ngo ni ikitwa imibonano yose ku gahato bivuze ngo ubwa mbere bishobora kuba ku neza ubwa kabiri ubwa 10 bikaba ku gahato kabisa nibyo umuntu mubana se ibyo birashoboka cyane ariko nabyo haba harimo akandi kantu byiswe ku gahato kubera iki hari icyo mwapfuye ari mushuti wanjye nanjye kuvuga mugenzi wanjye reka mbyihorera hari mushuti wanjye yigeze gufungwa imyaka 3 yego azira umugore bari bamaranye nk'imyaka 5 bagirana diru yego uwo mugore yaranapfuye ariko baza kwemeranya yaramuhongaga mbese biza guhura uwo mugore yarafite agaproje ndakazi kari ancours umugabo amwemerera support yego ko gahunda nirangira amuhereza akajya gusapotinga umushinga we yego umugabo icyo gihe niba yaragize ikibazo ntabona amafaranga niba yarayamwimye ku bwende umugore ararega tipe baramufunze da kandi bari bamaranye imyaka 5 abantu babizi karitsiye ibizi niko bimeze ni ukuvuga ngo rero hanze y'amategeko wakagombye kwegura ukavuga ngo ni iyihe mbarutso yatumye aba bantu bari basanzwe babanye bate kuki uyu munsi aribwo bibaye ikibazo ni gute umuntu yafata ku ngufu umuntu inshuro 10 ni ukuvuga ngo 9 za mbere byari sawa barahuzaga iyo niyo logique yego iri hanze y'amategeko ntabwo ndi kuyaca amazi ariko pratiquement umuntu aje akavuga ngo yamfashe ku ngufu inshuro 10 ibyo rero harimo byinshi byaciye mu nzira ndende baburanisha mu muhezo abatangabuhamya bafite amakode yego ariko ubucinjacyaha aribwo busaba umuhezo birangira bibaye mu muhezo babatangabuhamya baza kuzana inyandiko zabo zivuye kwa noteri bizamo gufatwa kw'abo bakobwa harimo na nuriya mudamu wa Prince Kid na noteri je croix noteri w'umudamu umusiramu kazi icyo gihe nabo babakozamo witonze babakozamo nyirabukwe wa Prince Kid yarataraba nyirabukwe ariko asuka amarata umwana wanjye baramufunza ari kurara ku isi ibintu nk'ibyo ni ikidosiye kinini cyane ni ikidosiye kinini cyane niyo mpamvu rero gikurura amarangamutima ni umwana mutoya ni umuntu wakoraga ibintu byiza ni umuntu wakoranaga n'urubyiruko ni umuntu witezaga imbere adateje ibibazo noneho akaba aburana wenyine mu kintu kigaragara ko cyarimo abandi bantu beje kuko no kurebera ngiye pratiquement mu buriya nka ministeri yari ishinzwe umuco nibo responsable ba mbere imyaka byabaye umuntu wese waba yaratunze amakuru ku byabaga muri Miss Rwanda agaceceka nawe twakabaye twaramonye mu rukiko simvuga ngo bamubone muri gereza ariko akagira ibyo asobanura ko wabimenye wakoze iki hanyuma si uwo muntu we ubundi uwo muntu wafashwe ku ngufu ari mukuru ubwa mbere ubwa kabiri ubwa gatatu aceceka wakabaye abazwa ngo kuki izindi shuru utavuze ko bimeze ari umwana byo nabyumva ko nta consentoma y'umwana umwana ashobora no kubiryoherwa kuba ko atazi ibyari byo ko yashutswe ariko si umuntu mukuru inshuro 10 utavuga ibyo bintu rero nibyo bituma byakura amarangamutima y'abantu benshi nanjye ndimo niba ari icyaha nzagihanirwa nanjye ndimo kuko sinabyumva ibyo rero bivuyeho umuhungu arafunguwe akoze ubukwe kumva ubwo niko abamuriho bakomeza akora ubukwe turanabutaha abukorana n'umwe mu babaye ba Miss abukorana n'umwe wagiye kumutangira ubuhamya twarabivuze ko buriya mwana vraiment yagerageje ariko se amukuye muri bangahe muri bangahe nkurikije ibyo Preside yakoraga byagaragara ko afite amafaranga kandi ayafite akiri muto ubu ngubu afite 38 urumva yatangiye ibya Miss Rwanda yabigiyemo ari muri za 30 yego hanyuma afashe Elisa
amukuye mu bangana iki babishakaga kuko kampani yari imaze gukomera kandi kwitwa umugore wa Prince Kid bivuze kuba nyiri kampani. Urabyibuka ko hari hasigaye uriya mwaka yafashwemo harimo hapangwa ko Miss World yazbera i Kigali. Amabaruwa narayabonye. Yego. Correspondance zari zihari bandikira amabaruwa bavugana n'abaorganisateri ba Miss World ko bigomba kubera hano kuko kampani ya Prince Kid uko yabikoraga byari bizima. Yego. Aho rero niho hagenda kazamuka abantu bakamugira ishyamba ariko nabyita iby'iki gihe. Abakoze ubukwe noneho umurenge Rorigier icyo gihe nanjye urabyibuka ko nagiyeyo. Yego. Nagiyeyo na fisi mwe wadukameraga agira ngo twari kumwe na Pastor Claude ba Jihadi ba Emi Jean Paul. Yes Jean Paul ndabibuka muri cocktail ba Dr Tom Close twahuriyeyo. Yego. Abapasteri benshi Pasteur Numa ale niwe wasezeranyije ariko nabandi bashumba bajya hari ibintu pe aba Miss. Yego. Yego. Gwe navuza bonze. Navuza bonze. Nandimbati. Yego. Nandimbati. Nawe yarahari rwose. Nari impari. Bari barabanye pfiri yareko. Yego. Nari impari rwose no mu gutaha tugira imvura nyinshi cyane. Nyinshi cyane. Yego. Ubwo icyo nacyo kibaye ikindi kintu. Hanyuma ubushenjaga bwari bwarajuriye biza kurangira nyine bamukatiye iriya myaka. Hanyuma rero kuba yafatiwe muri Amerika. Ubwo nyine nibwo butabera buri gukora ku rwego mpuzamahanga. Impamvu mvuga ngo hari ibindi byagakozwe ntabwo I'm very sorry kubivuga. Ntabwo nubwo Prince Kid yakatiwe imyaka 5 tuza abashakishwa bakekwaho ibyaha byakatirwa 30. Yego. Ni gute imbaraga zajya kuwa kati 5 hari abafite ibyaha bikatirwa ireziyo bahari. Ariko icyo nkurikije ukuntu numvishe nkurikira space yabaye ni mugoroba. Haraho Oswakimu yavuze aravuga ati Prince Kid niwe agaragaza ko nawe yaba yaragizemo nko kwirara niko navuga kwirara cyangwa wenda kwibeshya se. Aravuga ati abari Burayi yanatanze n'urwo rugero ati harimo nk'abantu bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi bari Burayi hari abari za Australia naho muri Afrika ariko ati hari ibihugu ujyamo bikoroha kwidegembya kuruta uko wajya muri Amerika. Ibyo kirashoboka. Ibyo kirashoboka ariko nawe rero imikoranire y'u Rwanda na Amerika ntabwo yemeraga Kid kuba yajya amahitamo yahita Amerika. Yes guhanahana hari amasezerano ibihugu bigira byo guhanahana abanyabyaha cyane cyane wakatiwe nabwo tubyumve abantu bayumve neza we yarakatiwe abandi barakekwaho. Ibyo byo nibyo. Hanyuma uko yinjiye muri Amerika aroroshye bishobora kuba byaramworoheye kwinjira muri Amerika ariko kugira uburenganzira bwo kuhaba byanze bikunze ntabwo byari kumworohera kubibona. Ubwo iki gihe cyose yabagaho nk'inyeshyamba nyine yabagaho yishaje ngo ntiyari shokwa kuko ukigera bagushyize muri machine bahita babona ko igihugu cyawe kigushaka nk'uwakatiwe cyangwa ukekwaho. Mandadare parike izoherereza abakekwaho ibyaha n'abakatiwe bose baba bari muri iyo cadre. So ubwo rero urumva nyine arirara niba yarihishahishaga niba yaragize gute cyangwa akagera akiexposa nuko. Ariko nanone mu nyungu z'ubutabera nize ku giti cye ni byiza. Ni byiza ko waza akarangiza igihano cye akagira ubundi burenganzira mu gihugu. Imyaka 5 ntabwo ari myinshi. Ikibazo niba tarabyara niba taratera inda kugira ngo umuntu ubukwe bwabaye 2023 nagezwa mu Rwanda 2025 akazarekurwa 2030 imyaka 7 urumva uwo mugore ari mu kigeragezo ariko abaye yarabyaye bibuke ko ishobora no kwiyongera. Ngewe reka mbabwize ukuri nawe abyumve ntacyo mfa nawe. Yego. Abaye yarabyaye nabyihutishe yizire aza kubita 5 umwana arabakura ubwo azarekurwa umwana arangije gardienne yinjiye primaire. Abaye yarabyaye ariko abaye atarabyara nawe bo navuga ngo ikire aba ari amahirwe makeya
ntabwo nabyita uburangare kuko siwe wiha icyo gihe turi no mu cyo nakwita urusengero muri jaride yahariya kuri ku ntare ya arena ntuza religieux arenuma yaravugaga ati aba bana ntimubashyireho pressure yo kuvuga ngo bari gutinda kubyara, ariko nawe yarivugaga nyine muri diplomasi y'abavugabutumwa, ntabwo ku muntu umaze iminsi kuri couple kuri mariage ikurikira imanza na gereza bombi ntabwo yabiyo gusya ubwo kubika niko yabivuze de façon diplomatique, ariko ntabwo wabwira umuntu usohotse gereza arongoye umukobwa nawe wakojejwe muri gereza ngo babwire ngo nimugende ngo muzabyare nyuma y'imyaka 15 neze baba bakoze ubukwe bw'iki se nyine. So ni ukuvuga ngo mu byihutirwaga kubyara byarimo, ariko mu rusengero muri iyo jaride twari turimo udutebe duteye kuri circulaire arenuma avuga ati imiryango mu bagenze gakeya mwibihutisha mwikwicaramo abaza ngo bigeze he, kubyara ni ngombwa. Nge mu myemerere yanjye sinemera ntabwo nemera mariage itagamije kubyara, kandi nibigamije kubyara usibye mu bazungu twebwe iwacu nibigamije kubyara bikore kare bive mu nzira. Bikore kare witwa umubyeyi neze mbere yuko ubyara uba witwa iki uya bukiraho. So rero abaye atarabyara byaba ari ibibazo socio familial, ariko mu butabera agomba kuza akarangiza igihano cye. 5 ntabwo ari myinshi nubwo nyine ni 3 buriya n'iminsi n'icyumweru muri gereza aba bundi buzima, ariko kuba yakubita abaye yarabyaye yaza agakubita 5 ye nyuma y'itana akongera agasubira mu buzima busanzwe. Icyo nabonye cyo nuko ahubwo itegeko uko rivuga bishobora kuzamo riske yuko byakwiyongera, ariko namenye nacyo kitari kuvugwaho rumwe. Abantu bavuga bati ntabwo Prince Kid yatorotse kasho cyangwa gereza, ko nicyo itegeko rivuga. Ivuga ko utorotse kasho cyangwa gereza niho bakongerera ibihano. Oya we yarakatiwe ntiyaboneka ngo afungwe. Oru ntabwo byakwitwa gutoroka ubutabera wenda. Gutoroka ubutabera ntabwo ubundi ntabwo bivuga ngo ugikatirwa ufungukitse umucamanza bivuze ngo ahita afatwa. Niba rero bataravuze ngo ahita afatwa isaha n'isaha yakora igihano cye uko abyumva. Ibyo birasanzwe, ariko ashobora kugiramo desavantage kubera ko hari ibihano ugenda ugakora wagera muri gereza ukitwara neza ya yindi 5 igahinduka 3 cyangwa 2 n'igice. Ku watorotse rero iyo avantage ntayo bamuha, biragoye bisaba kugira ngo ujyeyo ube pasteri ubwirize ubwira abantu ko bagomba kubaha amategeko mbese witware neza. None we hari ako kantu ko kuba yarabanje gutoroka gashobora kumwambura iyo avantage yo kugabanyirizwa, ariko nabyo byahinduka on sait jamais. Gusa nyine procedure ye iragoye par rapport y'umuntu wahise yijyana, kuko ujya wumva ko n'abantu benshi iyo bari gukurikiranwa ashyiramo ingingo ivuga ngo sinagoye inzego. Oya hari umugabo nzi wahoze akora ngira ngo Minarok no yakatiwe adahari ari muri mission, ahita avuga ati none se niba nakatiwe nyine mission irarangire mureke njye gukora uburoko. Namusuye yurira indege araza rwose manza yari PS no muri gereza namusanzemo. Gihe twari twajyanye muri tour na minister Businge akiri minister wa justice. Uwo mugabo yari intangagyo yabaga yicaye ku ntebe ya mbere nyine VIP n'ishati iteye irumvikana. Bavuga ko ari we wizanye bakasa urubanza atari mu Rwanda, yari nka Sudani cyangwa Central Africa ibintu nk'ibyo. Ahita aza ati nyine ubwo nuko nyine bene uwo rero iyo bamugezeho muri za avantage zishobora kuba zatuma umuntu ari kurwa by'agateganyo, ubwo urumva Prince Kid we byagorana. Agomba kuzaza akabanza agasiba icyo kuba yarabanje gutoroka ibindi akabinegosiya nyuma. Aho rero biragoye, ariko niba yarabyaye ma position na famille y'ibyumve. Hari abavandimwe be b'inshuti zanjye bamwe baje kumpa invitation, ntabwo nifuza ko afungwa, ariko niba ubwo yakatiwe akaba yafashwe icyaba gisigaye ari ikibazo nuko yaba muri iyi myaka. Uyu ni uwa gatatu ko yimariye muri 2023 na 4 tutangiye na 5. Abaye yarabyaye umugore ameze neza umwana ameze neza yaza akabikora nta kundi nyine kuko siwe wa mbere nanone. Byaba ikibazo agiye gufungwa
yasize nta rubuto Yeah. ateye icyo cyaba nicyo ngicyo nta bindi rero ibindi byo itanu ntabwo ari byinshi nubwo nyine n'umwe abari muremure kuwukora ariko nyine wamaze gukatirwa se n'ubundi ko n'ubundi urumva aho ari hose yabaga yihishahisha social media yagenzaga bukeya ubushobora kuba yaranabyaye akanga gupostinga uruhinja kugira ngo abantu batabona aho ari tusa ariko narangiza itanu ye nyine ubuzima buzakomeza kandi ku myaka 38 ubwo yazavamo afite 43 no ubuzima bwakomeza yego ntabwo ari byo tumwifuriza ariko niba yafashwe simpamya ko ubwo yacika buriya mu gihe gito rwose baramuzana Kanombe akundi ikindi kintu wenda numvaga wagira icyo uvugaho mbere yuko njya ku cy'umunyamategeko yatangaje ndi bukotinge wa Ghanaian The Choice hari politike ya Trump hari abihuza na politike ya Trump yo kugarura abimukira badafite ibyangombwa nawe wabibona muri iyo ni obvious cyo ni obvious niba Trump ari kurwanya abimukira noneho ngahibaze rero afite ibyo bakekwaho byo ni ibindi nibo babanza nawe nyine ibaze nuvuga ngo abamigra niba Trump babona nk'ikibazo abambere ashobora kwihanganira n'abamigra bamaze igihe binjiye byemewe n'amategeko kandi bafite akazi gafite icyo kabariye leta ye abo ngabo bashobora kwihanganira imyaka 2-3 cyangwa se na procedure kazabayo kugira ngo abahe ubwene gihugu abandi nababa bahamaze igihe baragiyeyo ariko ntacyo bakora noneho imbere cyane mubo agomba kurwanya nabari mu abafite imico itemerwa na Amerika nabafite ibihugu byabo bibashakisha n'abanyarugomo n'abiyobyabwenge donc umuntu Amerika idashaka ubona ko abereye muri Amerika kwiteza ibibazo abo ngabo rero nibo agomba guheraho none agasigara abandi bari mu kazi bamaze gushaka bamaze kubyara ushobora gusanga nk'uwamaze kuhabyarira isano kwa abanyamerika bakunda abana yaramaze kubyara umwana akitwa umunyamerika byaba bigoye kugira ngo nawe ari mu bagorana kugira ngo babe deported kubera ko yamaze kubyarira Amerika oya uwabajyanye yababyariye mu bindi bihugu ntabwo ari kimwe n'uwahageze akabyara ibyo byose ari ntuza kandi koko Trump n'ubundi miyoborere ye n'ubundi nta na rimwe Trump yigeze yihanganira abimukira ntabwo bakunda kuko buriya ku ngoma ye kuri Trump wa mbere Amerika yari igeze ahantu yakira 50,000 by'abamigrant bagendeye kuri green card bien sûr harimo ibihugu buri kuri liste noire harimo nka Nigeria kubera babaye benshi no kuba hazama abanyama hari ibihugu hari ibihugu nka 5 cyangwa 10 bitari ku rutonde kubera babaye benshi bitwara nabi cyangwa iwabo ni igihugu batemera byari bigeze kuri 55 ku bwa Obama Trump agezeyo ewa manza yari yanayihagaritse yahise ashyiraho condition ya passport aravuga ati kwa applyinga egari ko ufite passport kuko mbere kwa applyinga byari free buretse ndabizi yego buretse ko na Biden yaragarutse mbere buretse mbere kwa applyinga byabanje kuba free yego hanyuma nyuma haza guhindura ko uwapplyinga yaba afite passport ariko persona charge ntazo bafite yego abana umugore bitari ngombwa yego none nyuma haza kuvuga ngo uwitwa wese ko ari kuri urwo rutonde bigasaba ngo n'uruhinja urushakire passport ibyo ndabyibutse nuko byagiye bizamuka mbere byabaga ari free ku muntu wese passport ukazayishaka ruko baguhisemo hanyuma haza kuvuga ngo applying uyifite ariko abo yapplyingira abamugenderaho bitari ngombwa none biza kugera ku rwego bavuga ngo nundi n'umwana n'umugore n'uwo mwashakanye babe bazifite ubwo byari mu kugenda babikomplika so rero urumva rero ntabwo ingoma ya Trump ntabwo n'ubundi ibi kuko we ni America First ntabwo
igihe cye cyose ku ngoma ye nyine abamigra ntabwo baba bafashwe neza, abari ibibazo nk'ibyo. So noneho rero urumva usanganwa kandi kabazo mu gihugu cye bari ibindi. So ni ngombwa rero urumva nyine ibyo umucamanza avuga nyine hari ingoma mu muyoborere nyine. Buri wese, buri muyobozi, buri mutegetsi w'igihugu agira udushya twe, politike ye. Agira politike ye. Niba harubona inyungu mu bamigra akagira, niba hari utabonamo inyungu. Ariko abamigra muri Amerika bafite akamaro nyine nuko Amerika nayo imaze kugira aho igera, kandi nanone imitegekere y'abarepublike ntabwo aba ari nk'iy'abademokarate. Ariko kiriya gihugu ahantu kigeze c'est grâce aux migrants, c'est grâce aux migrants. Uzabuzuye muri ari haba mu gisirikare cyaho kiri special, haba muri naza bariya bagurutse ibigendajuru. Abanyamerika se bangaye dans Amerika barabizi ko rwose sans les migrants ntabwo Amerika yakabaye iri super puissance kuri rya rwego. Nayo mpamvu no kwa prayinga muri criteria uburyo ikimashini cyabo kigenda gihitamo, reba ufite imyaka ingahe, wizi biki, bagatagetinga icyo bazakubyaza, icyo wamarira Amerika. Bura kujya ufite imyaka 60 nta mwana ukuriho, keretse niba ubaye warize nka astronomy, naho ubundi ushobora kujya ufite 55 bagakarikira ku bana bawe. Babona uzanye ufite mu mwana wa 15, uyu wa 15 azadukorera 50. Are ubwo none nawa undi wa 55 akabagendeye. Donc ni utuntu twishi bareba, ariko itageti ya mbere baba batagetinga iyo diversité, nako nubundi bayita iyo rotori. Iyo diversité yigeze muri Amerika. Umwana wize mu Rwanda wari ugeze primaire bakamworienta akazagira icyo amarira Amerika, kandi ubwo agahita w'umunyamerika. So ibyo byose rero ngira ngo abantu benshi, ubwo mvuze bikeya abari muri Amerika n'abaza Amerika na politike yayo, barabizi neza ko kiriya gihugu gifite aho kigeze kubera abimukira. So na Trump abigendamo gake, cyangwa se yanabigira iyo akabishyiramo umugaga, abantu bakihangana, abademokrate bakihangana, abamigra bakihangana, ariko bavuga bati azashyira agende, yagenda are bakongera bigafunguka. Yego. Kubera ko benshi bemera muri iyo diversité ko imiti ikoranye byo benshi mu bikorwa byinshi usangamo abantu bageze muri Amerika muri ubwo buryo bavuye mu bindi bihugu. Okay. Mva kuri no case ndeka nkotinga uyu mumetre Elias waganira The Choice abazwa ku mpamvu imbuga nkoranyambaga abantu bagaragaza ko babajwe n'ifatwa rya Prince Kid. Yavuze ko amategeko atabereye gushimisha abantu bamwe, ahubwo abereye gutanga ubutabera. Ibuha bande abuhande abantu rubanda social media siriho bande rubanda ariko noza ari rubanda irutwa rubanda oya genda gakeya bana genda gakeya rubanda yo kuri social media na rubanda iyo yindi ninde ushyira ku munzani neza bari kuri social media bose si rubanda. Yego. Neze kujushimisha itazwi kandi hari abari kugira reaction. Ntabwo mvuze ngo amategeko ahinduke, ariko iyo niyo nyine niyo maladroite y'amategeko. Ashimisha ikidahari ofete. Yego. Bumva yo nta santime. Donc aravuga ngo abereyeho gutanga ubutabera. Abuhande ubutabera sekwa. Abakabuhawe rubanda niyo ngiri kuvuga. Ariko icyo reka ngurugero witonde ntaza kukuriza, ari ibyo ushobora kubaza. Ejo bundi afande nuza Habyarimana Bemu yarijije Rosemary ari ikibazo Rosemary yabajije General Bemu Habyarimana amusubije Rosemary ararira, kandi ari wari uyoboye ikiganiro. Yewe data we General uyo ariko namwe mujye mugabanya amaranga mutima
ntabwo ari uko ati ngoya ngo ngiye birambabaje urababara mu kiganiro se ubwo se ni hahandi urize nuko nyine yari na general ibaze uyoboye ikiganiro arize ubwo se umutumirwa yahogora so rero reka nkubwire nyine bo simbizaho amategeko uko yaje n'inzira yayo n'abayize n'abatunze it's okay twarabyakiriye yego twarabyakiriye ariko icyitwa ubutabera gakondo ntago byabaga ari ukuvuga ngo turashimije ubutabera utabona kandi aho hari abantu yego abantu bagaragaje iki uko babona ibintu nawe ugakomeza iyindi nzira itagaragaza reaction gushyira umuntu muri gereza se ibyungurane leta ikajya kumutunga kandi hari abantu bakweretse ngo ibi bintu ubuje sibwo twavuga ngo kirazira kikaziririzwa gufunga umugeni yego ari nk'umuhungu wawe ariko nkawe nk'uwo munyamategeko ari nk'umuhungu we bari kubikora asize umugeni so urumva umuvugizi wa polisi yigeze kubimbwira ambwira ngo amategeko ntagendera ku marangamutima ubwo nibyo yashakaga kuvuga icyo gihe hari habaye kesi Rubavu yego habaye kesi Rubavu hari umukecuru wari wishwe bavuga ko yaroze abana 3 noneho abana bamaze gupfa haba igitero kijya kwica wa mukecuru mu gitero hagendamo na se w'ababana yego hanyuma inzego zifata bagabye igitero kwa mukecuru abishe mukecuru hagendamo na wa mugabo adashyinguye abana be none urumva nanjye mbibaza ariko se uyu niyo mureka akabanza agashyingura nibura arapfushije bari abana 2 na mubyara wabo arapfushije aguye mu cyaha none nimuretse ngo ashyingure muhise mumufunga umuvugizi arambwira ati amategeko ntagera amarangamutima kabisa ntabyo gutekereza ngo ugomba gushyingura cyangwa ntushyingura niyo amafaranga yaba ari kuri konti utagira mandateri amafaranga yo kugura isanduku z'abo bana ari kuri konti ari wowe wenyine usinya ubwo ayo masanduka ntagurwa nyine ibyo rero ubwo ndabyumva neza Karegeya uragira uti amategeko abereyeho abantu ariko nubwo uvuga utyo nanjye navuga ariko abereyeho amategeko aho kuberaho abantu so ni nko kuvuga ngo uraneza ikitagaragara abagaragara bababaye sibyo se ikindi cyumva ariko nyine urumva victime akenshi ntabavuga mu kibazo kandi niba itegeko rineza kenshi abantu barimo hariya bose niko bafite abavictime buriya abantu barimo hariya bose bafite abavictime cyo nacyo narenzaho nicyo bakabanje kureba mu rukiko ngo bakora ibimenyetso kandi ibimenyetso bimwe birahimbwa urabyibuka nabyo yego ibimenyetso bimwe birahimbwa yego rimwe na rimwe ugasanga abari guhanwa sibo bakoze ibyaha bikomeye ahubwo wenda nuko babuze ibimenyetso bibashinjura yego cyo nicyo ni ukuvuga ngo niyo abantu niyo waba wenda tuvuge wari ufite ikigo cy'abana b'imfubyi kirimo abana 2,000 gishinzwe ukandika wenda ibaruwa kugira ngo umwana abashe kubona inkunga runaka bagasanga urayihimbye barakunagamo babana 2,000 nta witaye uko bazabaho urumva icyo kintu ahise mbyumva efe ziza nyuma kubera itegeko kubera gushimisha itegeko nabyo gushimisha itegeko ritavuga yego ikintu kiraho ariko twarabyemeye ntago mbivuguruza ariko hari abantu baraho nkunda kubivuga nkunda gutanga zino ngero mu bintu cyane cyane iyo tugiye mu bintu bya abantu nk'ababa bateye inda bangavu ugafunga umwangavu ugafunga uwamuteye inda wenda yamufashaga noneho usize uwo yateye inda n'uwo yabyaye ubasize ku muhanda ubu suri kuneza nde niba utabanje gutekereza kuri wa mwana wavutse avuka ku wundi mwana ugatekereza ku iroza uraneza nde nanjye aho turi kujyana bishobotse ko uwo muntu yahanwa ariko ukabanza no kwita ukagaragaza plan yo kwita kuri babandi asize either bivuye mu mitungo ye cyangwa se mu bufasha bwa leta icyo nacyemera ariko kuvuga ngo umugejeje hariya abandi bimenye cyore
n'ibiki naho mpagaze ndabizi neza ko byumvikana nabi, ndabizi neza ko amategeko ahari ku nyungu, donc abantu bagomba kugira amategeko bagenderaho, ndabizi neza ko atunze benshi, ariko nanone hari abahutaza, hari abahungabanya, hari abababaza, babyumva, ariko ngo niyo yego kandi iyo bigeze kuri bano bayakoresha nabo ubwabo barabyumva riramugarika. none ubuse nka Kastari ubushize yarafungiwe iki buriya? Yarafungiwe umbwije ukuri ibintu yari yakoze ntiyagiyemo se? nawe ubwe muri interview numvise avuga ati nagonganye n'amategeko. Ariko aharanira iki? Mu intention patriotism. Ngaho byumve nyine niba amategeko ageraho arenga patriotism, hari ikintu yashakaga kujyana iwe mu rugo, hari ikintu yashyiraga famiye ye, si ibyishimo by'abanyarwanda. Ibaze gushaka guharanira ibyishimo by'abanyarwanda ukabizira. Njyewe reka nkubwire, nizere ko byaba byarashaje, kanguha urugero rw'ibintu nakoraga. Inyandiko mpimbano zirasaza. Ngewe mba mu kazi nakoraga, mba muri SOS, nari mfite abana barenga 100 shinzwe, nkaba mushinzwe kuri byose kugera ku mitungo y'iwabo na pansiyo z'ababyeyi, amasambu nkaburana, iwabo bashingira nkagenda nkerekeza tututu. Nza kugira ikibazo gikomeye, ubu nibwo mbivuze, z'abana bari bafite ababyeyi bari abakozi ba leta bapfuye muri 94. Kunyumva? Itegeko rya RSSB rivuga ko pansiyo kuyerekarama utarenze imyaka 10. Yego. Kugira ngo wayihabwa. Yego. Uri umuzungura bese eyanduru uwa yarateganirijwe. Yego. Ibyo biromarika abo bana kwera ibibazo nabanje gukemura guhera za 2002 ngenda ndemekanya, ngenda reintegration, kumenya imiryango, bigera 2006 ariko ntangira kwinjira mu by'imanza no gushaka ibyo bya pansiyo. Yego. Urumva umwana wabaye imfubyi 94 2006 12 yarageze, ntabwo abyemera, yararenze. nkajya inama, nafataga abana rero nkavuga ariko sisha ushaka amafaranga cyangwa ushaka ubupfubyi gusa? Ati n'amafaranga ndayashaka. Maze rero genda ushaka igipapuro cy'uko ababyeyi babapfuye 98. Yego. Finish. Igahita iba 8. None ubu baba barafunze. Niko bimeze none kabisa. Yego. Bari kunkwata bagashi ngaho baze gufungirwa icyo kintu. Urabyumva? Yego. Kubera iki ya mategeko atagira amarangamutima, hatanzwe ubutabera, iyo nyandiko mpimbano victime wayo ninde? Ngaho nsubiza. Niba twanditse ko kanaka wapfuye 94 tukandika ko yapfuye 98 kugira ngo amafaranga ya pansiyo ataborera muri RSSB ajye ku mwana yabyaye yasize. Umwana wari marasabiriza kandi se yarateganyirijwe. Guhimba ikintu gituma ibyo bintu bijya muri ubwo buryo bakagufunga. Ugufunze araneza nde? Itegeko nyine rirabyara se, riravuga se, rirarya, riranywa. Oya nabyumvise. Ako kantu urakumva? Nakumvise. Kabisa. Uwari kumfunga yari kuba mfunga mu nyungu zande? Ntawe. Umuntu giti cye ntawe. Ndi video ntawe. Ibaze rero nk'umuntu barimo akora ibyo, wajya kumufunga, babandi bari bafite inyungu mu byo yakoraga n'ibyo bimufunze, bakagaragaza amarangamutima ya, bakagaragaza uko babona ibintu. Nawe uti twatanze ubutabera, mwabuhaye nde? Nabyumvise. Hari uburyo urumva sinibuka uko system judiciaire ya mbere ku bw'abami
yabaga imeze ariko yo yarebaga ibyo ngibyo. Niyo kesi buriya wumva hariya ngo ku rutare rwa Kamegeri, iyo wumva ngo IRPD ngo yitwa ngo bari bayita ngo ni ku Mutakara, ahantu hatangirwaga ubutabera, barebaga ibyo. Kesi ya Kamegeri ngira ngo iyo bayiga harimo ibintu bimeze nka gutyo, yaruciye nabi. ubuse ba Kamegeri ntizacibwaga nka kuri ako mu bunzi. Yego ariko abunzi nabo baragira oya, hari ba Kamegeri ba kino gihe bikicurika. Yego none buriya nibwo bwari ubutabera ufite, kuko Evode n'ukunda yigeze kuvuga ikintu bita penologie. Penologie ni science d'opinion quoi. Ariko se muri iyo science agomba kumenya ngo quelles sont les fonctions de la peine. Uratanga igihano kingana gute, kirepara iki, gihana iki, hanyuma kigira izihe nkurikizi umusaruro. Icyo gihe nyine ubwo Kamegeri yavuga ati musenye inzu zose za hano, mutwike rutare nirumara gushya mu munageho. Iyo penologie kandi ubwo icyo kintu yari yakoze wene wasanga byari nko konesha. Ese ba Kamegeri baracyabaho? Amategeko y'ubu yemera ba Kamegeri? Nicyo shaka kukubaza. Aho none ndacyumvise neza. Oya birakwiye. Birakwiye pe. Sezerera nayo. Reka biniraho wakoze cyane. Ibiganiro byacu nakagaruka. Asante sana. Sawa sawa.